Thank you very much. Mbahaye ikaze kuri iyi channel yitwa Inzobere TV 250. Tugiye kurebera hamwe kode z'ingenzi zagufasha kuri telefone yawe. Iyo ukanze *131#, uba ugiye kureba balance ufite kuri simukadi yawe, amayinite kuri simukadi iyo ari yo yose. Murabona ko biri gukunda. Iyo ukanze *135*8, uba ugiye kureba nimero yawe ya MTN, ugahita ukanda kuri simukadi ya MTN. Urabona ko nimero yawe uhita uyibona neza cyane. Iyo ukanze *467#, uba ugiye kureba nimero yawe kuri Tigo, ugahita ukanda kuri Tigo. Ngira ngo nimero yawe urabona ko uhita uyibona. Thank you very much, ndabashimiye.